So ntukabyamagane. Ngaho akira umugabo mu izina rya Yesu, uvuga ngo amen. Oya pasita, buretse sha. Oya. Aho ngaho uhita wibaza ngo ni uwa kangahe? Muyanga abonye umugabo yorororororo ko barayaje. Iwacu Muyanga baratuzi. azamutse kuri live ahita abona umugabo mu izina rya Yesu. Muyanga, wakira umugabo mu izina rya Yesu. Reka mufate tububone. Ariko uyu Muyanga aramwemera. Reka twumve. Biswada. Amen. Ndi kukwigisha gutya. Oya, reka nkubwire sha. Umva, maze ngufashe. Umva gatoya, tega amatwi. Pasita, urabizi ko mukunda, mwubaha. Ndabizi ko mwumva nyine. Umva icyo ushaka kuvuga, ndabizi ko Ariko ibintu mwumva. by'abagabo binkuye mu bwonko. Nyine baza ubyumve nyine. None ahantu ukeneye umugabo, sibyo? None aho ukeneye healing, ukeneye gukira, sibyo? Ni ukuri mwiseka muri comment. Bari baseka se ko bazaguseka? Ubu ngubu nibwo bagiye bakanakujinyura. guseka. Ahubwo noneho rero uyu mugabo atanga abagabo. Atanga abagabo. Bonyine se n'abagore? Akira umugabo muya, Imana iguhe umugabo Muyango. Ariko se noneho Muyango yari yaraduhejeje mu ruhirahiro. Ariko dore uyu mugabo bashobora kuba baziranye kuri byinshi na Muyango, kubwo Muyango yari umwe mu bantu umuntu twe wagiraga ibanga. Yagiraga ibanga. Ryinshi. Hahandi izi saha n'imihanda ntago yari izi ko Muyango koko yagize gute, Usibye Yago yatanze. wenyine yavugishije. Uretse Yago wenyine. Urabyumva? Si ikindi kintu. Muyango namukundiye kugira ibanga ry'urugo rwe. Ariko aba bagore bagiye kukwasamuza, aba bagabo batose abagore b'abandi bagiye kukwasamuza. Muya, he, ushobora kuba ukeneye abajyanama mu kwano. Uburyo bamwambika icyasha. Ariko buriya nk'uko abivuze, niwe uzi icyo yacagamo mu rugo rwe. Urabyumva? Yego. Niwe uzi icyo yacagamo, nibyo uzi ibyo yanyuragamo, urumva? Cyane ko umugabo we yari afite inshoreke z'abagore abwira amabanga. Bakayasa amabanga. Oh, kugeza aho ngaho. Urabyumva? Babwira amabanga, umeze nk'umuntu w'umugabo ufata umugore, arabizi ko mukora akazi kamwe, akajya agenda kumubitsa amabanga. Yego, oya, buri muntu byamurenga. Noneho Ahubwo ibaze nanone inshuti aho ngaho nyine zashuze. mfashe kuri nuza y'umugabo. Noneho ibaze umuntu w'umugore unanirwa kuba inshuti n'umugabo we. Yego, akajyana Akananirwa kuba ahandi. inshuti y'umugabo we, akananirwa kubwira umugabo we ikimunanije, akananirwa kumvikana n'umugabo we, akabishyira ahubwo bya bindi bimunanije, akayumva ko umugore mugenzi we ari uzamuturisha umutima kuruguta umugabo bashakanye. Urwo rugo n'ubundi rwari rumeze gutya. Yego, wavuze ko Urabyumva? Umugabo yizereraga mu bagore, n'umugore nawe yizerera mu ki? Mu bagabo.